Hello beautiful people, ndabakunda cyane ni this makeup. Ndagarutse nanone nshima cyane umuntu wese witanze agakora subscribe. Imana iguhe umugisha. Nawe utarayikora nagushishikariza kuyikora kugira ngo ujye ukurikirana ibikorwa bya this makeup. Reka duhe ikaze abantu bashyashya, ikaze welcome kuri iyi YouTube channel ya this makeup. Karibu wowe mushyashya, uzigeraho ibintu byose byinshi bitandukanye bijyanye na makeup, ubwiza nyine muri rusange. Umunsi wa none twihuze tugiye kurebera hamwe ni gute ushobora kwikorera umunwa akoze. Ngiye ngo uri kubibona, hari umukunzi wanditse muri comment arabisaba ko nazabakorera uko njya nshushanya cyangwa umunwa. Ubwo rero iyo comment narayisomye, ubwo niyo naje gusubiza. Nawe ufite ikibazo shyira muri comment ndagusubiza nta kibazo. Nongera gushima, ndabashima cyane kubw'inkunga mukomeje kuntera. Subscribe bariyongereye tugeze kuri 690 hafi 700. Murumva ko biri kugenda neza rero. Ndabakunda cyane rero, reka dukurikirane uburyo ki nashushanyije uyu munwa. Murakoze cyane, ndabakunda. Guys, tugiye gutangira dukora umunwa wacu. Tugiye gutangira dukoresha makeup remover na wipes. Impamvu dukoresha makeup remover ni ukugira ngo duhanagure umunwa wacu uba uri clean, noneho ugahanagura cyane kugira ngo twa tuntu tuba twasataguritse ku munwa tubashe kuba twavaho, ugahanagura neza umunwa wawe kugira ngo utaza gusatagurika. Ukuraho twa tuntu iyo iminwa yawe yuma, ukabanza ukadukuraho. Ibikoresho tugiye kwifashisha dukora umunwa wacu tuwushushanya neza, turakoresha foundation. Ushobora kwibaza foundation irakora iki, ariko nubikurikirana neza urabimenya. Foundation na eponge yayo, dukoreshe uturoso tubiri n'igikonturu na mati nimero ni 10 nubwo bitagaragara neza. Ni lipstick ya mati nimero 10. Turatangira ya foundation rero. Wibazaga ikintu tujya kwikoresha, urayifata ukayisiga ku munwa. Impamvu nk'abantu bafite iminwa y'umukara, nanjye iri mu bwoko bw'iminwa y'umukara, urabona ko iyo wari kuba udasa nk'uruhu kugira ngo ubone uko ushushanya. Niyo mpamvu usiga foundation mu maso hagasa no ku munwa kugira ngo ubone uko ushushanya shape ushaka. Iyo urangije gusiga foundation nyine ufata contour, igitiro. Njye nakoresheje icy'umukara, ushatse wakoresha shokora. Impamvu nakoresheje shokora nuko nakekaga ko muri video bitagaragara neza cyane. Niyo mpamvu rero naguhitiyemo umukara kugira ngo ubibone neza uko nashushanyije. Urashushanya rero nk'uko bibona ndi gushushanya, ugashushanya shape y'umunwa ushaka. Impamvu ushushanya shape y'umunwa ushaka ni kubera ya foundation washyizeho iraguha umubiri n'umunwa biba bisa, rero ni wowe wihitiramo form ushaka. Niko kamaro ka ya foundation. Ukagomeza ugashushanya uko wumva ubitekereza cyangwa se shape ushaka guha umunwa. Niba ufite umunwa mutoya ushaka kuwuha shape nini, urabibona ko byakunda kubera ko umunwa n'isura byose birasa. Niyo mpamvu urakomeza rero ugashushanya umunwa wawe. Dore hariya ndi kuzamura cya gikonturu cy'umukara, nkazamura mu mpande. Ntabwo mu mpande hari kari akaronko ya, naho ugenda ucishamo cya gikonturu cyawe, ugenda ucishamo ukasama nyine, ukanyuza na hariya mu mpande, ntuhibagirwe. Aka rero ni ako munsi y'amaso. Impamvu ngakoresheje hano, kiriya gikonturu gifite ntuze paseri nini, ariko aka gafite gatoya. Kandi ndashaka gukora iki? Ndashaka gukora umunwa munini cyane. Niyo mpamvu rero nkakoresheje, kuko ko karajya kanzamurira hariya hejuru. Iyo ushaka gukora umunwa munini urenza shape y'umunwa ukazamura hejuru, birakunda. Urabona ko bikunze. Rero impamvu ngakoresheje nuko ko gafite paseri ntoya kuruta cya gikonturu. Cya gikonturu rero cyo ntabwo cyari kujya kingora kuzamura hariya kugira ngo umunwa wanjye ube munini. Urabona ko nywugize munini ku buryo bugaragara. Urabibona nazamuye hariya hejuru cyane, nshushanya nk'umutima. Noneho ugafata cya gikonturu ukagenda unyuza hariya mu mpande. Ntabwo ari ngombwa ko umunwa contour iba ari akantu k'akaronko gusa. Hoya urayivanga neza no mu mpande ikinjiramo neza. Urabona ko ndi gushedinga shape nshaka nkoresheje contour. Noneho tugiye gukoresha kano karoso
ugerageza, kubera ari umukara cyane ndagerageza gukwizaho konturu itagiye numva nshaka ko iri bujye, nkoresheje akaroso niko ndi bukoreshe. Yego, nkajya mfata konturu aho mbona ari nkeya nkongeraho, ariko nkafata na ka karoso nkagerageza kugira ute kuvanga ya konturu kugira ngo itaba daka cyane, ntibe umukarakara cyane, hoya, ahubwo yivange aho nshaka hose ihagere. Niko kamaro ka kariya karoso, nicyo kari kudufasha kugira ute kuvanga iriya konturu kugira ngo yivange neza aho idakwiye kandi nshaka ko ijya ihajye nkoresheje kariya karoso. Niyo mpamvu rero nako kagomba gukenerwa ukora umunwa wawe. Konturu uyikontorinze yonyine ikibazo cyaza kubaho, haza kuba ikibazo cy'umurongo, kandi ntabwo dushaka umurongo, turashaka umunwa uconze neza. Noneho mfashe ya lipstick nkozamo kariya karoso, nsiga mo hariya hagati. Hariya hagati ntabwo nari nahasize, impamvu wabonaga herurutse ni ya foundation twakoresheje bwa mbere, niyo mpamvu wabonaga herurutse. Ugafata ka karoso akaba ariko usigisha, kugira ngo impamvu ugasigisha no kugira imbere iminwa itisatura kandi lipstick ibashe kwivanga neza. Ntabwo twakoresheje kariya gapfuniko kako ko hejuru, oya, twakoresheje akaroso kugira ngo lipstick ibashe kwivanga neza uko numva mbyifuza, kandi ntirenge aho nashaka ko ijya, igume aho nshaka. Iyo urangije ufata konsila yawe n'akaroso, dore ni tubiri mfite, nkoresheje agatoya muri ko, nkafata na foundation ya yindi y'umubiri wanjye nyine kumwe naberetse ugomba kuvanga konsila na foundation mu mavideo yabanje, ukabivanga. Iyo umaze kubivanga uravanga ugakontoringa, noneho umunwa ukawushushanya neza, aho byagiye birenga, aho byagiye bimanuka hasi, ukabasha kuba wagira ute wabikosora ukoresheje konsila ivanze na foundation. Impamvu y'ibi ngibi, dufite konsila ubyibuke ya light y'umweru cyane, naho foundation yo iri dark, ni iy'uruhu rwanjye, kandi nkoresheje foundation ya dark nkontoringa umunwa nkushushanya neza, ntabwo iriya kuwushushanya ntabwo byagaragara. Niyo mpamvu rero tubivanze ari bibiri kugira ngo biduhe ibara dushaka. Ukagomeza ukawushushanya, witondera hano hejuru. Iyo ugeze hejuru urahitondera, warangiza ugafata akandi karoso ugahanagura, ukagenda uhanagura ukuraho ya konsila yawe, ya konsila ivanze na foundation, ukayihanagura neza neza. Wibuke ko hari haruguru dushaka gukora iki, umutima, dushaka gucora umutima. Hano urabona ko twarengeje umunwa tujyana hirya, bya bindi nakubwiye ngo ndashaka gukora umunwa munini. Yego rero twarengeje hirya, dusigaho akantu gasharuye gatoya, ubona ko umunwa ufite indi design. Uyu ntabwo ari umunwa wanjye, ntabwo ariko meze, ntabwo ugera no hirya, ni njye nashatse gukora umunwa umeze kuriya. Niyo mpamvu rero guys, iyi video nigushimisha cyangwa se hari icyo udasobanukiwe, cyandike muri comment, nzajya nsobanure. Dore hahandi twitondera, hano dushaka gukora umutima. Urawushushanya neza rero, wa mutima wawe wifuza gukora ku munwa, yego, ukawushushanya. Abadakunda umutima nawo wawushushanya bitewe na designer ukunda, wawushushanya rero bitewe na design ukunda. Yego, njyewe impamvu nakoze umunwa w'umutima nuko nababwiye ko nyine video y'ubushize uwabinsabye yari yabonye video y'ubushize kandi niwo nari nakoze. Yego, niyo mpamvu rero njye nahisemo gukora uyu mutima. Urakomeza ugashushanya neza rwose ntacyo witayeho, kandi buriya ushatse kuwugabanya ngo ube mutoya wabikora nta kibazo. Ubishatse kugira ngo ube mutoya, wafata kariya karoso ugatambikisha, ugakata aho udashaka, umunwa uhita uba mutoya bitewe n'icyo ushaka. Yego, urakomeza ugasiba ya konsila yawe ku buryo itagaragara, yose ishiraho, yose igashira. Yego, urabona hano hejuru niho musingi w'umunwa, niko navuga. Niyo mpamvu ukomeza kuhibandaho, kuko niho hagaragaza shape wakoze. Yego, niba wakoze w'umutima cyangwa se wakoze y'ikizeru, ni hejuru habigaragaza. Niyo mpamvu ugomba kuhitaho cyane kugira ngo uze kuba look yawe iba isa neza. Yego,
urabona ko umunwa wacu uri kugenda uza nk'uko tuwushaka, urabona ko biri kugenda biza neza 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 neza, ngira ngo nawe uri kubibona. Biri kuza biri kuza. Guys nawe ushatse wahita ubyapurika nonaha ukabikora, ukareba ko biri bukunde nyine, ukareba ko bivamo. Bikore noneho icyo uri bubone byanze ucyandike muri komenti, nzasoma ubundi nkusobanurire cyangwa se turebere hamwe igisubizo. Yego byapurike nawe nonaha urebe ko umunwa wawe nawe uri bubikore nk'uku nguku. Bigerageze uraza kumbwira muri komenti niba byakunze. Yego urabona njyewe nongeye nkoza muri ya lipstick, impamvu nkojeje muri lipstick nabonaga hejuru ari gakeya katanyuze, niyo mpamvu nkojeje muri lipstick nongera hariya hejuru. Yego hejuru uhibanda nongera kukwibutsa ko usiga no kugezamo imbere kugira ngo umunwa utaza guseka ukabona hirya nta lipstick yigeze igeramo, ukabona nk'aho wayihereyemo hagati. Niyo mpamvu rero wegeza n'imbere ya lipstick kugira ngo hagati mo imbere hataza gusigaramo umwanya nk'aho utasize. Yego guys murabona ko umunwa biri kugenda biza nyine, ya kontuwa ukongera ugasubira aho byagiye bipfa, aho ubona bitameze neza ukongera ukahakosora, akaroso ukavangavanga. Niba udashaka daka nyinshi cyane, akaroso gashobora kubigukorera, ukagenda unyuzamo hariya hari daka kugira ngo igende igabanyukamo. Ukavanga neza, urabona ko umunwa wacu uri sawa kabisa nta kibazo. Hahandi nyine hahandi hagati twibanda, wa musingi wacu w'umunwa dore ni hariya hagati niho wibanda cyane, ukareba dore ka gatima kanjye kari kasibamye kubera nyujijeho konturu. Ubu ngubu noneho umutima uri kugaragara ko umunwa nawukoze nk'umutima, urabona ko ari sawa. Uba ushatse wakwikubitaho aka makeup ubundi kajya gutwika n'umunwa wawe w'umutima. Yego dore nanjye niyitayeho nisize aka makeup. Guys ndabakunda cyane ni ukuri. Yego urabona nyine ko ari sawa umunwa nguyu, ku mukunzi wacu wabyanditse abisaba ngo uyu wa munwa uko nawukoze nawe wabyapurika ukareba ko biri bukunde. Ni ukuri ndabakunda cyane, nshima nongera gushima umuntu wese witanga agakora subscribe, nawe utarayikora nongera kukwibutsa kuyikora. Niba iyi video yagushimishije like, share na comment birakenewe cyane. Ndabakunda, ni Dusi Makeup, wakoze kureba iyi video. Ciao ciao.